Niba twahageze, twasoma Yohana ubutumwa bwiza 16, umurongo wa 5, turasoma tugere kuri 16. Uhereye mbere na mbere sinabibabwiye kuko nari nkiri kumwe namwe, ariko none ndajya ku wantumye, kandi muri mwe ntawumbaza nti: 'Urajya he?' Ariko kuko mbabwiye ibyo, imitima yanyu yuzuye agahinda. Ariko ndababwira ukuri yuko ikigira icyo kibamarira ari uko ngenda, kuko nintagenda mufasha atazaza aho muri, ariko ningenda nzamuboherereza. Haleluya, haleluya! Ngasubiramo: kuko nintagenda umufasha atazaza aho muri, ariko ningenda nzamuboherereza. Dukomere Yesu amashyi. Ubwo azaza azatsinda ab'isi, abemeza iby'ibyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Iby'ibyaha kuko batanyizeye, n'ibyo gukiranuka kuko njya kwa Data kandi namwe muzaba mutakimbona, n'iby'amateka kuko umutware w'ab'isi aciriweho iteka. 12: ndacyafite ibyo kubabwira byinshi, ariko ubu ntimubasha kubyihanganira. Uwo Mwuka w'ukuri naza azayobora mu kuri kose, kuko atazavuga ku bwe, ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Aleluya! Kandi azababwira ibyenda kubaho. Uwo azanyubahiriza, kuko azenda ku byanjye akabibabwira. Izina ry'Imana icyubahiro. Ibyo Data afite byose ni ibyanjye, icyo gitumye mvuga nti: 'Azenda ku byanjye abibabwire.' Hasigaye igihe gito ntimumbone, maze hazabaho ikindi gihe gito mumbone. Izina ry'Imana icyubahiro. Haleluya! Tugiye kuganira ijambo mu minota mikeya, ijambo nahaye umutwe uvuga ngo umurimo wa Mwuka Wera mu buzima bwacu. Mbere y'uko ngera kuri iri jambo cyangwa asobanura umurimo wa Mwuka Wera, munyemerere mbanze mvuge gatoya Mwuka Wera icyo ari cyo. Ikindi gihe ntitumumenya, ikindi gihe tumufata uko tubyumva. Ariko Umwuka Wera ni iki? Umwuka Wera, sinshaka kuvuga ibintu byinshi, ndavuga gato cyane, ni umwe muri nature y'Imana. Aleluya! Mu yandi magambo, Umwuka Wera ni Imana. Imana mu bushobozi bwayo yigaragaje isi mu buryo butandukanye. Ubutatu bwayo bwera ni kimwe mu byo Imana yakoresheje kugira ngo yigaragarize isi. Iyo tuvuze ubutatu bwera cyangwa ubutatu butagatifu, twumva Imana Data wa twese, tukumva Yesu Kirisito, tukumva na Mwuka Wera. Ibyo ni nature y'Imana, nibyo bigize Imana. Iyo tuvuze Imana tuba tuvuze Mwuka Wera. Haleluya! Iyo tuvuze Kirisito tuba tuvuze Imana. Iyo tuvuze Imana tuba tuvuze Imana. Imana rero ni umuhanga, ni umwarimu mwiza cyane kugira ngo yigaragarize isi. Reka dusipoze ku isi uyu mwanya nta kintu na kimwe kiyiriho. Haleluya! Hari Imana Data, ariko hari n'abantu Imana yaremye, ariko iragira ngo abatuye isi bamenye Imana. Irabinyuza mu buhe buryo? Imana ni umwarimu mwiza cyane, yakoresheje uburyo, navuga uburyo buri general, ariko iza ikoresha imbaraga zayo kugira ngo itugeze ahantu twumva neza, dusobanukirwa buri specific. Haleluya, haleluya! Bwa mbere Imana yigaragarije isi n'abayituye mu buryo yaremye, ariko ubwo buryo buri more general, ntabwo umuntu wese yabusobanukirwa. Icyo akora, butuma umuntu wese amenya ko Imana ibaho. Haleluya! Butuma umuntu wese asobanukirwa ko Imana igize ite? Ibaho. Ariko nubwo asobanukiwe, ntabwo amenya neza ibaho ite, ibayeho ite, nayimenya gute, nabana nayo gute. Ariko biratanga ubumenyi ku Mana. Iyo turebye ibyaremwe, haleluya, tukareba univers. Bitubwira ko Imana ibaho. Reka mbabwire, n'abahanga bize bakaminuza iby'isi, hari aho bagera ko nyamara nubwo twize, tukaba turi abahanga, tukaba dufite ubumenyi butandukanye, ariko nyamara ibi biraturenga. Kubera Imana amashyi, haleluya! Ibi ngibi biraturenga. Nubwo tutubaha Imana, tukaba tutanayisobanukiwe, tukaba tutanamenya ibyayo neza, ariko iyo twitegereje univers, tukareba isi ukuntu imeze, biraturenga. Iyo turebye umuntu, haleluya, tekereza ukuntu umuntu aremerwa mu nda ya nyina, hanyuma Imana ntigire akabona kamwe yibagirwa. Wajya ukabona aravutse, byose Imana yabishyizeho, nta kantu yisobwe. Abahanga bize iby'ubuzima hari aho bagira bati: "Nyamara natwe ibi biraturenga." Uko byasa kose hari izindi mbaraga. Kubera Imana amashyi. Akababwira, uko byasa kose hari izindi mbaraga, niyo tutaba tuzisobanukiwe, nubwo tutaba tuzumva, ariko uko byasa kose hari izindi mbaraga. Haleluya! Bwira mugenzi ngo hari izindi mbaraga. Ubwo buryo rero nibwo buryo bwa mbere buri general Imana yakoresheje, ariko nubwo ibikoresheje ntabwo irashyika neza neza ku mugambi wayo, kuko umugambi wayo ni uko wowe nanjye tuyimenya kandi tukaba abayo. Haleluya! Abantu bose ni ab'Imana, ariko ntabwo ari abana b'Imana. Haleluya! Umugambi wayo ni uko twese tuba abana bayo, tukaba inshuti zayo. Muri inshuti zanjye mukora ibyo mbategeka. Haleluya, haleluya! Rero ubu buryo buri general nibwo Imana yakoresheje. Irangije batwoze nkoresha ubuhe buryo kugira ngo aba bana banyumve neza? Irangije izana ijambo ryayo. Tukomere amashyi, tukomere amashyi ijambo ry'Imana, tukomere amashyi ijambo ry'Imana. Ishyiraho ibyanditswe, irangije izana umutima wayo wose urambika mu byanditswe. Dukunde gusoma ibyanditswe. Iyo dusoma ibyanditswe twumva Imana, twumva umutima wayo. Irabateka intangiriro, tubona Imana itangira kurema ibintu bitandukanye kugeza ubwo iremye umuntu. Iyo dukomeje gusoma tubona amateka y'Imana n'abantu bayo b'Abayisiraheli mu buryo butandukanye, igatoranya ishyanga kugira ngo izaryigaragarize imirimo ikomeye, hanyuma bamenye Imana, nanjye ubwanjye nyimenye binyuze muri iryo shyanga. Sinshaka kuvuga ibintu byinshi, ariko umva ngo kugira ngo Imana yigaragarize abantu byanyuze mu ijambo ryayo. Dore icyubahiro. Ibyo nabyo hari ukuntu bitaraba spécifique cyane. Haleluya, haleluya! Imana ni nziza, twemere amashyi. Imana ni nziza. Ababwira, Imana yakoresheje uburyo bwose kugira ngo na Zakariya yimenye. Haleluya, haleluya! Na Zakariya ufite ubumenyi buke, udafite isesengura rirerire, udakora analyse cyane, nawe ayimenye. Tereza icyubahiro. Haleluya, haleluya! Umva, na wa wundi utaragize amahirwe yo kandagira mu ishuri, na wa wundi udasobanukirwa neza, na wa wundi utazi gusoma no kwandika, mano mpamvu ushobora kuba bati se nubwo bimeze gutyo, hari abantu badafite amahirwe yo gusoma no kwandika, ndacyakoresha inzira zanjye nyinshi. Haleluya! Bwa kabiri ikoresha umwana wayo. Mu yandi magambo, niyo ubwayo muri bwa butatu bwayo bwera. Yongera ku mwuka, niho nza gutinda. Iravuga ati: "No, ntabwo bihagije, ntabwo bihagije gukoresha univers, ntibihagije kuko hari abatasobanukirwa." Haleluya! Gukoresha ijambo n'ubundi hari ababisoma ntibabyumve, bakabisoma nk'amateka, nk'abanyamakuru, ntabwo bihagije. Irangiye bavuga ngo: "Jyewe ubwanjye ndimanukiye." Tuyihereze icyubahiro. Jyewe ubwanjye, haleluya, jyewe ubwanjye ndimanukiye. Mu Isezerano rya Kera Imana hari uburyo yagaragaraga, kagaragara mu birimi by'umuriro, kagaragara ari inyembaraga, kagaragara mu buryo butandukanye. Murabizi uburyo yigaragarije Farawo n'ubwoko bwe banze kureka ubwoko bwa Isiraheli, abantu b'ifura bose bakarangira na bya bimenyetso byose. Ariko irangije bato: "Noneho rero aba bantu kugira ngo banyumve neza, ngiye kumanuka ubwanjye." Haleluya! Yohereza Yesu Kristo. Tumuhereze icyubahiro, tumukomere amashyi. Yohereza Yesu Kristo. Uyu ugeze niyo wavuze ariya magambo tumaze gusoma mu kanya. Haleluya! Ari gusobanura abigishwa, aramanuka aza ari ishusho y'Imana. Bibiliya iravuga ngo Emmanuel bisobanura ngo Imana turi ku aba bantu banjye. Noneho ntabwo nzongera kubagaragariza ishusho yanjye, ahubwo ngiye kugaragara ishusho Ntabwo bazanyumva mu mateka, haleluya. Ntabwo bazabona mu nyandiko gusa, haleluya. Ahubwo njye nzabana nabo, ngendane nabo, mvugane nabo, ganire nabo, nkorane nabo. Tuhereze icyubahiro, iri kumwe natwe. Rero reka nimanukire, ngiye kubana nabo. Sinshaka kuvuga amateka ya Yesu n'ibya Yesu gusa. N'umugabo w'intwari, n'umusitari mwiza. Tumukomera amashyi, tumukomera amashyi, haleluya. Wavuga iby'uyu mugabo bwakira bugacya. Ugenda usoma ubutumwa bwiza bwose uko ari bune, uramenya amateka ye n'amakuru ye, ariko uranayazi kuko ntabwo mwahura ngo muyoberwe. Abahuye nawe tumuzamure icyubahiro, abahuye nawe twongeye tumuzamura icyubahiro. Ntabwo wahura nawe ngo umuyoberwe. Muri bwiza yaravuze ngo: "Sinzibagirwa igihe nakizwaga, ubwo nahuraga nawe." Haleluya, haleluya. Imana ubwayo irimanukira. Tugeze ku ndunduro rero, haleluya. Yesu ari kumwe n'abigishwa, amaranye nabo igihe kirekire, haleluya, agendana nabo, abatoza, abigisha, haleluya. Aravuga ati: "Noneho igihe kiraje kandi kirasohoye kuko ngiye kugenda." Bati: "Oya, ntaho ujya." Ubu ni nkaho twabwira Nikodemo uti: "Ntaho ujya, twari tukigukeneye, twari tukigukunze, ariko ntaho ujya, turacyagukeneye." Haleluya. Abayabyanga ejo bundi bararisi, bararira, amarira aragwa, bati: "Ntaho ujya." Ariko ni byiza ko Charlotte agenda, haleluya. Ni byiza ko Pastor Nikodemo agenda, haleluya. Yesu arababwira ngo: "Nyamara hari amakuru mutazi." Haleluya. Ni byiza ko turi kumwe, ariko uyu mwanya turi kumwe, ngewe mission yanjye na gahunda yanjye iri kurangira, ariko hari ubundi buryo Data tugiye kubikora na Data, haleluya. Ubu noneho tugiye kugaragara ku buryo mutazongera kutubura. Arangije aravuga ngo: "Nintagenda ntabwo Umwuka Wera azaza." Haleluya. "Nintagenda ntabwo muzabona ubufasha." Haleluya. "Nimunyemerere mundekure ngende." Ndimo ndabona igitaramo cy'umugoroba, Yesu ari kumwe n'abigishwa, abahereza umurage ngo twabyumvise mu ndirimbo, abaraga, ababwira: "Ndagiye, bizagenda gutya, ariko simbasize mwenyine. Nimara kuva aha ngaha Umwuka Wera azaza, ariko mbahaye mission: mugende mu mahanga yose, mubwiriza abantu bose ubutumwa bwiza. Kandi ariko dore ndi kumwe namwe igihe cyose muzagenda, nzagendana namwe kugeza ku mperuka y'isi." Haleluya. Misiyoneri Nikodemu, Uwiteka ari kumwe nawe, ariko ntabwo mbikubwira ubizi neza, haleluya, kuko ibyo ari gukora ni isezerano Imana iri gusohoza, haleluya. Tumukomere amashyi. Arababwira ngo: "Ndi kumwe namwe, nzabana namwe, nzagendana namwe." Uyu mufasha naza, kababwira ibanga rikomeye. Hari ibyo nababwiye, ariko hari ibyo nasize kuko umwana ari mutoya. Yesu yabanye n'abigishwa ku myaka 3 n'igice, haleluya, abatoza. Ntabwo yari kuba ababwiye ubuzima bwose ngo ababwire n'ubwa Zakariya wavutse ejo bundi. Tumukomera amashyi. Muri ibyo yaravuze ngo azi ibidukwiye, haleluya. Ariko Yesu na Data bareba bakabona ko dukwiye na Mwuka Wera. Tumuhereze icyubahiro, haleluya. Ntabwo mu myaka 3 byari gukunda, ariko barababwira ngo: "Mwebwe hari ibyo mutazi, hari amakuru mudafite. Nibyo, muranezerewe, murishimye kuko turi kumwe, ariko igihe cyose ndi kumwe nawe nta mufasha mufite ko ngenda hibereye. Ariko nimara kuhava uyu nguyu azaza, kandi ikintu kinejeje, azabana namwe, azagendana namwe, azabafasha mu buryo butandukanye." Ndagira ngo mvuge ibintu birindwi. Ubundi ni byinshi Umwuka Wera akora, haleluya, haleluya. Ni byinshi cyane, bwakira bugake, ariko umwanya muto dufite mvuge kuri birindwi gusa. Nabyo ndabivugaho nitanguke, ntabwo bisora, haleluya. Birindwi gusa. Mwuka Wera ubundi umukristo wese agomba kumugira, haleluya. Umukristo udafite Mwuka Wera ni umukristo ku izina, haleluya. Bene uwo nguwo kizamukubwira azabyirata. Nunamubaza ngo: "Witwa nde?" azavuga ati: "Ngewe nitwa Uwizeyimana Clemence." Numubaza bati: "Clemence," ariko bitwa amazina, mumbabarire. Iki ni ikimenyimenyi, Clemence ni izina ryanjye ry'irikirisitu. Yego, nabatijwe na padiri runaka, mbatizwa na pasiteri runaka. Abadezame bamaze imyaka myinshi bo bajya bavuga ngo: "Njye nabatijwe na Fomboke, nabatijwe na Flexon." Uzabaze, njye ndi umukirisitu, ariko ntabe nka wa wundi w'108 wavuze ngo nzahora ndi. Ahubwo bene uyu mukirisitu agaragara mu buryo buri occasionnel. Uyu munsi aba ari we, ejo biba byanze. Uyu munsi biba byemeye, ejo byanze. Yitwa umukristo par occasion. Ariko muri ibi 108 yaravuze ngo: "Ndi umukristo kandi nzahora ndi we." Ibi byose ngeze naho naterwa, nkaba no ku rugamba, ariko nzahora ndi umukristo. Oh, haleluya! Oya, agasubire. Naho naterwa, wibutse uburyo ujya uterwa, haba no ku rugamba, wibutse urugamba urwana narwo, nzahora ndi umukristo. Haleluya! Hari abakristo rero barimo ku izina, kuko bitwa ba Zakariya, akaba afite n'umutagatifu watangiye izina, akumva ibyo bihagije, kuko yabatijwe na Flexon, akumva ibyo bihagije. No, ntabwo bihagije, ntabwo urwo rwandiko rugushyitsa. Urwandiko rudushyitsa, haleluya, ni ikimenyetso cy'Umwuka Wera uri muri twebwe, nibyo bitugira abakristo. Haleluya, haleluya! Tukarenga abakristo b'izina, tukarenga abakristo b'idini n'itorero, tukaba abakristo ba Kristo. Tubereze icyubahiro. Icyubahiro cy'Abamana iminsi yose gusa. Haleluya, haleluya! Twongere haleluya. Atwemeza ko turi abanyabyaha, tukuzamura icyubahiro. Haleluya! Buriya umuntu muri we aremanye kamere yo kwishyira hejuru no kwikomeza. Abanyarwanda by'umwihariko, twebwe turi number one. Oya, Umunyarwanda ubaza yapfushije, ukamubaza ngo amakuru. Umunyarwanda ubaza yaburaye, yaziritse umukandara mu nda, agakomeza kugira ngo arebe ko ahumeka, wamubaza ngo bimeze bite? Bati: "Ni byiza, amakuru ni meza." Umuntu muri we afite iyi kamere yo kwikomeza, yo kwikakaza. Ibeshya umubwire ko afite icyaha, yakurangiza. Ibeshya umubwire ko ari umupagani, yakurangiza. Kandi aririmba ijwi rya kabiri, urya gatatu yasema naryo akarishyiramo, ntabwo yakwemerera. Mubwire ko ari umupagani, yakurangiza. Kandi mu cyumba cy'amasengesho yatabonetse, ntawe uhanura. Ariko Yesu ashimwe, haleluya! Mubwire ko atari umukristo, ntabwo byakunda. Kandi iyo bari gutekereza abavugabutumwa batamusimbuka, niyo bamusimbutse ajya kubaza impamvu bamusimbutse. Arabaza ngo: "Ariko mwirengagije ko mbishoboye, mwirengagije ko mbizi." Nibyo. Tuzamure Yesu icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya! Bene uyu muntu ukomeye gutya, bene uyu muntu usutya, bene uyu muntu ufite iyi nature imeze gutya, nta kindi cyamushobora uretse Mwuka Wera. Nta zindi mbaraga zashobora bene uyu muntu uretse Mwuka Wera. Iyo aje rero atwemeza ko turi abanyabyaha. Haleluya! Atwemeza ko turi abanyabyaha, yarangiza akavuga ati: "Mwana wanjye, nyamara burya uri umunyabyaha, kandi humura, ubwo umenye kuri we urarakize, urarakize." Haleluya! Atwemeza ko turi abanyabyaha, akatwereka n'inzira idukiza. Ariko mama icyubahiro, umuhe icyubahiro. Haleluya! Abanyarwanda ni abahanga, Umunyarwanda ni umuhanga. Umunyarwanda yigeze avuga, aravuga ngo: "Ujya gukira indwara arayirata." Nguwo umurimo Mwuka Wera akora. Haleluya! Araza kuba urwaye utya, ufite ikibazo kimeze gutya, dore ni uko nguko umeze, hanyuma kwa muganga vuba. Haleluya! Kwa muganga. Umurimo wa Mwuka Wera atubwira ko turi abanyabyaha. Haleluya! Niba ufite umutima ukomeye utakwereka icyaha cyawe, umutima utagucisha bugufi, reka mbabwire: humura, uri umunyabyaha, ntabwo ari we wenyine, nanjye ndiwe. Buri kugira ubwoba no kwikakaza no kwikomeza ngo ye turibo. Turibo, turibo. Turibo. Wikirirwa wikakaza ngo wumve ko ugomba hoya wihishahisha. Ni ukuri turibo, ni ukuri turibo, ariko dufite amahirwe kumenya ko turibo gusa. Muri byiza ngo kubimenya nibwo buzima. Kumenya gusa ko uri umunyabyaha, that's the beginning of life. Imana ishimwe. Kumenya ko uri umunyabyaha gusa, muri byavuze mbere, n'itangiriro ry'umunezero wanjye. Aha ni umutwaro wowe uba buriya rero, burya, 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 haleluya, haleluya, burya uyu muririmbyi yari amaze kumenya ko ari umunyabyaha, ngo arebe umusaraba wa Yesu umuvanaho ibyaha, nuko yaramuhata: burya uri umunyabyaha, ariko dore inzira igukiza ni ku musaraba. Niyo mpamvu yuzuye ubwawe ngo ndashima umusaraba, ndashima yamba nziza, ariko cyane cyane ariko cyane cyane Imana ishimwe. Ndashima Umwami Yesu, ndashima Umwami Yesu, ndashima Umwami Yesu. Imana ishimwe yaduhaye Mwuka Wera utugaragariza abo turi bo. Haleluya! Utuma twimenya, tukamenya abo turi bo. Haleluya! Umwanditsi w'ijambo ry'Imana yavuze ngo azaza, haleluya, azatsinda ab'isi, hanyuma namara kwitsinda ngo abemeze iby'ibyaha byabo. Tumereze icyubahiro. Haleluya! Ukabona nakwemeza ibyaha, ujye umwumva vuba kuko arashaka gukira. Noneho ngo afite guhuzagurika, atari kumenya ibyo ari byo. Yesu aramubwira ngo nyamara arakubwira, nutabyarwa n'amazi n'umwuka ntabwo uzinjira mu bwami bw'Imana. Umugabo ahita acanganyizwa umutwe, aravuga ati: genda byawe na papa na mama, n'amazina yabo nyazi hano hafi, baracyana ahari cyangwa se ntabwo bakiriho. Uyu mugabo arongera kumbwira kongera kubyarwa aho gute? Ndasubira mu nda ya mama na papa nongere mvuke gute? Ubundi ntabwo bishoboka. Ariko hari imbaraga z'umwuka risobanura iri hame. Haleluya, haleluya! Mwuka Wera ajya dufata muri ya kamere yacu twavukiyemo ya papa na mama, haleluya, ya yindi twavukiyemo y'ubushake bwa papa n'ubushake bwa mama, tugahita tuba abantu b'abanyakamere. Mwuka Wera ajyaza akongera akatubyara. Bikaba mufurije kubyarwa na Mwuka Wera. Haleluya! Iyo atubyaye twongera kuba bashya, twongera kuvuka ubwa kangahe? Bwa kabiri. Tubyawe n'iki? Na Mwuka Wera. Haleluya! Abo Mwuka Wera yabyaye tumuzamura icyubahiro. Haleluya! Araza agahindura nature yacu ya mbere, akaduha nature ya kabiri. Abafite nature ya kabiri tubareze icyubahiro. Ahindura ba bandi twari bo mbere, haleluya, ya caractère tuvana kuri papa na mama, ya caractère tuvana mu miryango. Mwana w'umukobwa ati: jyewe ntabwo nzi umwana w'Abasinga. Aho niho tuvuka, niho dukomoka. Dukomoka mu Basinga b'abanyamahanga, dukomoka mu Bega b'abanyamahanga. Aho niho dukomoka, niho duturuka. Haleluya! Njyewe ntabwo nzi nakugira gutya aho nyine, kandi twese nuko nguko tumeze, niho Bibiliya yavuze mu Efeso ngo natwe twahoze muri bo, ariko yaratuzuye. Haleluya, haleluya! We yatuvanye, we muri ngageze bakavuga ngo aho wamvanye, aho wankuye, aho wankuye Yesu, aho wankuye, aho wankuye. Ahantu duturutse hivi, aho duturutse ni habi pe, ariko twashyira Umwuka Wera tubyaye, haleluya, akadutandukanya n'ayo mateka, akadutandukanya n'ubwo buzima, akadutandukanya n'izo karande, akaduhamagara avuga ngo ndakubyaye, ubereye umusoro wanjye. Mwuka Wera aduhindura bashya. Haleluya, haleluya, haleluya! Gatatu, nihuta ryawe, nihute. Umwuka Wera adushyiraho ikimenyetso hareba ko turi abana b'Imana. Burya turi abana b'Imana. Mwanditsi yaravuze ngo bakundwa, turi abana b'Imana, icyakora uko tuzasa ntabwo tuzerekana. Turacyari ibikara, turacyari inzobe, turacyari barebare. Turacyari bagufi, turacyarimo abazungu n'abirabura, turacyari abantu bavangavanze gutyo, ariko hari umunsi tuzerekanwa. Haleluya, haleluya! Umwuka Wera adushyiraho ikimenyetso. Ikimenyetso barakigivugeho wa kabiri bw'Abakorino, bareka amasome. Haleluya, haleluya! Nta bwoba bw'ibihe rero, nta bwoba bw'isi n'ibikorerwamo, nta bwoba bw'ibyaha n'ibiturwanya, kuko hari security, hari ingwate Imana yatanze ku bwacu, kandi izakuronka. Kugira mugenzi wawe, izakuronka. Ibyo byiringiro ntabwo bikoze isoni, ni ukuri, Imana izakuronka. Constante ntabwo izadutakaza, kuko yarangije kubikemura, yadushyizeho waje. Haleluya! Yesu ubwo yageze baravuga ngo: "Intama zanjye zifite mu kiganza, nazishyizeho tatouage, kandi iyo tatouage ni Umwuka Wera, ntawushobora kuzivuvururamo." Ntabwo ari intambara, ntabwo ari ibyago, ntabwo ari amakuba, ntabwo ari uburwayi, ntabwo ari inzara, ntabwo ari ukwambara ubusa, ntabwo ari ugupfusha, nta barasahimeri, nta kintu na kimwe gishobora kutuvana mu biganza by'uwaducunguye, kuko yarangije gusinya, yashyizeho tatouage. Oh Yesu. Haleluya. Abari bihebye, bari batakaje ibyiringiro, ndabaha itangazo ry'uyu munsi ko turiho tatouage, ntacyo tuzaba. Kugira ngo ugeze ngo ntacyo tuzaba. Haleluya! Wakabiri, ntacyo bizadutwara, kandi ikimenyetso isi iragitinya, Satani aragitinya, turi abana b'Imana. Imana ishimwe. Aba ni ikimenyetso, haleluya! Dufite ikimenyetso, niyo mpamvu iyo tugenda nta bwoba tuba dufite. Haleluya! Iyo tugenda nta bwoba tuba dufite, nta bwoba bw'ibihe, nta bwoba bw'ahazaza. Muri ibyo ejo bundi yaravuze ngo nta bizaza, nta bya none, nta n'ibizaza bizananya, nta bwoba dufite. Kugira kugeza ngo ubwoba ari bushire, Yesu yavuye mu gituro. Haleluya! Avuyeyo, ntabwo yavuyeyo gusa, amaze kuvayo yaraje dushoboka tatouage, adushyiraho ikimenyetso, arambara n'abandi n'amaboko ye, n'amaboko ye, n'amaboko ye. Ntawe ushobora kuvana mu biganza byawe. Turashinganye, turakomeye, we are powerful, ntawadukinisha, dufite ikimenyetso. Ukube Imana bashya. Hanyuma ariko rero reka nsoze. Umwuka Wera, haleluya, ni igihamya, ni assurance cy'uko twacunguwe, ni igihamya cy'uko dufite ubugingo buhoraho. Ababuze imodoka kibaza ibindi, imodoka cyangwa inzu yihiye ifite assurance, ntabwo bunyura, urabati njyewe nishaka ikikongo cye, apfa kuba atari njye wayitwitse ngo barwe cyaha, mfite assurance, barongera banyubakira. Haleluya! Iyi modoka iyo irimo ufite assurance, urabati ibi ngibi ntacyo bimbwiye, mu mwanya warayigira shyashya. Ubyuka mu bundi buryo, hoya, ube muvuye mu mazu n'amamodoka, hoya. Haleluya! Ubugingo bwacu bufite assurance. Haleluya! Bufite assure, we are assured though. Imana ishimwe. Mwuka Wera ni assurance. Haleluya! Umva, umva, kandi iyi assurance natwe ubwacu, imitima yacu ko ari muri twebwe, arabihamya. Umva ukuntu yavuze mu Roma 8:16, yaravuze ngo Umwuka w'Imana, haleluya, Umwuka w'Imana araza agambanya n'umwuka wacu, kandi umwuka wacu ni uw'Imana wawe turi kuvuga. Umwuka w'Imana araza agahamanya n'umwuka wacu ko turi iki, ko yakuri iki. Umwuka, ujya wumva Umwuka w'Imana ahamanya n'umwuka w'Umwana w'Imana, umwuka wacu n'umwuka w'Imana biraza bigahwana, hanyuma umwuka wacu agahamya ngo: "Zakariya, uri umwana w'Imana." Haleluya! Umwuka w'Imana abantu wacu ko turi abana b'Imana, kandi ntabwo bigarukira aho ngaho ko abana b'Imana gusa, ahubwo duhita turagwa ko. Ntabwo turi abana b'Imana kandi turi abaragwa, ngo turaganwa na Kristo. Amina. Tuhereze icyubahiro. Wa murage Kristo yahawe, umurage Kristo yahawe ni uwo kuvuzuka mu bapfuye. Amaze kuzuka, aragenda yicarana n'Imana mu buryo bwa Se, ngo dusangiye uwo murage. Ukuntu Bafeso babivuze, baravuze ngo ntabwo birangira aho ngaho. Iyo tumaze gusangira uwo murage, araza tukatuzamura, natwe akatwicazayo. Abicayeyo, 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 zamurese icyubahiro. Turi abana b'Imana. Kugira ngo ugeze ngo dufite assurance, ntabwo badufite, ntabwo badufite. Ariko Yesu we, ndagushimye ukabona we iyo ataza twari kureba kanjye, ariko ndabizi neza, ariko pe, ariko ashimwe Yesu, ashimwe Yesu, haleluya. Abo ngo bari kubiba nkanjye, ngenda bizi neza. Uzaba Yesu watuvanyeyo, akaduha ubuzima, akabataraseba, akaduha ubuzima, akaduha ubuzima. Ariko Yesu we, nzabura icyo guha, ariko nzakuvuga neza. Imana ishimwe. Haleluya. Gatanu, Umwuka Wera aratweza, haleluya, atugira holy, agenda adutunganya. Sinza gusa umwanya muto, ariko rero Abagalatiya 5:22 hagaragaza imbuto z'Umwuka. Umva icyo akora: we aratuzana, akatujyana mu mbuto z'Umwuka, haleluya, akagenda atweza. Hanyuma rero tukagenda dukora imirimo yo gukiranuka. Iyo mirimo si iyacu, mbibuke, ni yande? Ni iya Mwuka Wera. Nuhanura bikemera, ntabwo ari ibyawe, ntunazabyirate, ntaho wabikura, ni imirimo wa Mwuka Wera, haleluya, akorera muri twebwe, haleluya, haleluya. Ajya tweza, akatuyobora mu nzira zo gukiranuka, akadushoboza gukora ya mirimo Imana yaturemeye muri Kristo Yesu. Iyo tuyikoze n'ubwiza neza bikemera, hoya, ntabwo ari wowe uri umukozi mbona umumaro, ahubwo uvuga ngo Mwuka Wera wakoze umurimo wawe, haleluya. Usengera umurwayi agakira. Vana imyirata, oh, ntacyo uri cyo, ntacyo washobora, nta mbaraga ufite. Hari abagenda babyirata, ngumva uri ukuntu nagusengeye ukaba utaranyibutse. Warasengeye wowe, ufite ubushobozi bwo kumusengera agakira nyamara, ariko Mwuka Wera uri muri wowe, haleluya. Niyo mpamvu bajya bavuga ngo ni impano za Mwuka Wera, bakongera bavuga ngo ni imirimo yo gukira yande ya Zakariya. Ni impano za Zakariya, ni izande, ni izande, haleluya, za Mwuka Wera. Utinyuze, ni imirimo yande? Ya Mwuka Wera. Ni ya Mwuka. Namara kumushyitsi, namara kumushyitsi, Mwuka Wera, oh, Mwuka Wera amaze kutweza, adutunganyije intambwe ku ntambwe, agenda adutunganya kuko umukwe, nk'uko umugeni atunganyiriza umukwe, agenda adutunganya, tuzagera amaze kudutunganya neza. Hanyuma nayo Juvenali, mbere twigendere, abari bari twigendere, abataka twigendere, mwiruhuke, n'ubundi warakoze. Mwimugabane, mwinyuragane na Kristo, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Aratweza, haleluya, agenda duhindura gusa na Kristo, adufasha kutivuruguta mu byaha. Nubona umuntu buriya, umuntu asa n'uwo ari we, usa umuntu asa n'uwo ari we, wimurenganya kwivuruguta kwe, nta kintu gihari. Ariko Mwuka Wera yashyitse, agenda adufasha kutivuruguta. Reka mbabwire akantu karyoshye: humura, ntabwo ibintu ari wowe ubikora. Hari abantu bana ibyaha, gerageza gukora ibyiza, niba bikananga imbere, ugenda gake, akantu gake nafite we. Impamvu bikugora cyane ni izo mbaraga wikaniramo, kandi urikanira ibyo udafite. Abantu benshi bikanira ibyo badafite. Uzikanira no kurabuza kuko ukwikanira ibyo udafite. Reka mukorera ku rugendo, haleluya. The Holy Spirit akora umurimo we, haleluya. Ibi bintu biroroshye, gusa ni ukuba humble, ukabwira ngo njye ntacyo, nicyo ni ikibwa, come and work, njye nta nicyo nshoboye, ngwino ukore. Uzajya kubona umugore kugenda akuvana kuri kimwe akujyana ku yindi, akweza, gutunganya. Twese icyubahiro, Mwuka Wera tweza, haleluya. Tumukomera amashyi Mwuka Wera Imana yaduhaye. Impano z'Umwuka Wera, rwa mbere rwa Korinto 12:4, 6:11. Sinshaka kuhasoma, ariko hari impano zitandukanye, haleluya, zitangwa nande? Ngagaruke, abarwayi mugano bakakirata. Mu minsi ishize barakiratanye we, niyo munsi barakwiratana we, umuntu akizunguza, afite impano. Ubu ufite impano kwe? Hano ugeze ngo njyewe naragwanire, Imana ikora ibitangaza, ntiwabiha agaciro, ngo reke ndaje noneho mpanure, ndaje mpanure. Burya se ujya ugenga igihe cyo guhanura n'icyo kudahanura? Wowe ufite imbaraga zo kugenga igihe uhanurira n'igihe udahanurira? Who are you? Urinde? Izo mbaraga uzikura he? Ariko izo confidence uzivana he? Rabarazarababa torevereberesayina, izo confidence uzivana ngo ndaje mane none urambura, ayi natawe urinde? Ariko turashima Mwuka rutanga Imana, haleluya. Ku ijambo ry'Imana rivuga aba bamaze kumwakira twese, buri wese Imana yamuhaye ikimumenyekanisha. Uwo mwuka ni iki cyakimenyekanisha umwuka ku buzima bwawe? Igitekerezo kimwe, ni iki kimenyekanisha umwuka ku buzima bwawe? Bamwe bahaye guhanura, abandi bakuvuga mu ndimi, abandi bagukiza abarwayi, abandi bakuha ijambo ry'Imana, abandi bakwakira abashyitsi, abandi bakora ubudiyakoni. Nabo abadiyakoni beza hariya nibakomera amashyi. Iyi ni cyo kimenyekanisha abadiyakoni beza hariya pe. Hari utuntu twiza bahoza bakora, nubwo njye pasone nadukunda cyane, ariko ni twiza pe, ni twiza. Nanjye wamfashe ku ngufu, nta kuri nabigenza, nabyemera, ariko Imana irabyemera. Haleluya, haleluya. Mwuka Wera ajya ahereza, itanga Imana. Ibuka Imana ufite, maze uyu mwaka tugiye gusoza tuyisengere kugira ngo yake. Ibuka Imana, ibuka icyo Imana yaguhaye kigaragaza uwo mwuka. Buri wese afite ikimumenyekanisha uwo mwuka, kandi uwo ni umwuka umwe uhereza bose. Ariko reka aka kantu mpave nkavuze: azitanga kubera iki? Kugira ngo zungure itorero. Aka kantu tukumve: kugira ngo zungure, hanyuma zitegure umugeni wa Kristo azazamuke yejejwe. Ntabwo ari ukugira ngo zungure Zakariya, oya, ni ukuri kose, oya da, ntabwo ari kugira ngo zimwungure. This is not for personal interest, it's for common interest. Ni kubw'inyungu zanjye za Kristo. Reka mbabarire, nakerewe. Dusenge, dusenge. Uyu Mwuka Wera si umuntu ateye, wagize munana turaza aha ngaha, ariko agira gahunda. Mwuka Wera, aka kantu sinasohoka kavuze, ngo mbabarire ijoro. Umwuka Wera buriya ajya azana ubumwe, haleluya, haleluya, azana unity mu bizera. Abefeso 4:1-3, Kristo kansomere. Abefeso 4:1-3. Ntabwo abizera duhamagarirwa ku bumwe, barakumvise? Iyo kumve neza. Ntabwo abizerwa duhamagarwa ku bumwe. Ndabingize mu bumwe, mukundane, oya, ntabwo ibyo tubihamagariwe, ahubwo already turi umwe muri Kristo. Icyo abantu bahamagarira abandi gukora nicyo badafite. Abizera, they are one, bakoze unity muri Kristo. Soma. Noneho njye imbohe ihorwa Nyagasani, ndabinginga mujye mugenza uko bikwiye mukurikije iby'Imana yabahamagariye. Muri Pawulo. Mwicishe bugufi rwose, mwiyoroshye Cyane. kandi mwihangane, Sibyo. mugire n'urukundo rubatera kwihanganira, Sibyo. kwihanganirana, muharanire kugumana ubumwe butangwa na Mwuka w'Imana. Subiramo, subiramo. Muharanire kugumana ubumwe butangwa na Mwuka w'Imana. Amahoro abe ariyo mugozi ubafatanya, mwakira ijambo ry'Imana. Ako ngako niko dusorejeho unity. Mbabwire, nimubona habaho disunity, ukabona mu itorero harimo disunity, ntuzabarize kure, ntuzace ku ruhande, uzamanuke ujye ubutayu, ntuzasenguka bakaba ngo byagenze gute, uzavuge ngo Mwuka Wera yasohotse, turagusaba ngo garuka mwana. Sibyo? Nimubona itorero ryacitsemo ibice, ukabona mu muryango mwacitsemo ibice, ukabona mu cyumba mwacitsemo ibice bitandukanyije, wisenga ukabakaba, kubita ikintu mu izina rya Haleluya. Wisenga ukabakaba, wica ku ruhande iburyo n'ibumoso, ba spécifique, kubitira Satani aho yatereye. Ni ikibazo cy'uko Mwuka Wera yibutse. Ukuntu ejo bundi muri yaravuze ngo mu gihe ubona ko utagifite urukundo kandi urukundo rwose ari Mwuka Wera, menya ko yigenga. Hanyuma ngo ongera umusange, umubwire uti: "Garuka, garuka, wongere wubake ubumwe muri twebwe." Gataraga, nimubona hari disunity, mukabona mutari kumvikana, abakuru b'itorero, mukabona hari imbaraga yo guca ibice iri mu itorero, muzavuge ngo umuti, muzamanuke musenge mudakabakaba, muvuge ngo: "Turakubita dayimoni w'ibice, turakubita dayimoni wimuye Mwuka Wera. Mwuka Wera, turagusaba ngo wongere ugaruke." Byoroshye gutyo. Mwuka Wera namanuka akagaruka mu itorero rye, ibintu bizagenda neza. Mwanyemera tugasenga? Mu gihe dusenga, ndagira ngo dusengere iki kintu. Buri muntu wese afite Mwuka Wera wamaze kwakira Kristo mu Mukiza mu gihugu. Haleluya. Ari igihe mu itorero mujya mufite amatangazo ngo kuwa kane ni amasengesho y'abanyamwuka, ukabona abantu barasigaye. Ese uyu muntu we yakiriye Kristo ryari? Yaramwakiriye, akingirana umwuka, arinjira muri we. Ni ukuvuga ngo abizera bose Yesu Kristo dufite uwo mwuka umwe, cyakora agatanga impano zitandukanye zimutugaragazaho. Ndagira ngo wibuke Imana yaguhaye mu itorero ikugaragazaho umwuka. Hanyuma niba yarasinziriye, ni umwanya, haguruka twongere tuyisenge. Haleluya, haleluya. Niba impano Imana yaguhaye ikugaragaza uwo mwuka, kuko uwo mwuka agomba kugaragara kandi agaragarira mu mpano Kristo yaguhaye, niba yarasinziriye, ni opportunité guhaguruka.